Ese koko mu byukuri niye myitwarire ikwiye kuranga uwahamagajwe na Ribu dore koko umugoroba ku itariki ya 12 ugushyingo 2024 kuwakoresha imbuga nkoranyambaga mwabonye ubutumwa butandukanye n'ubutumwa bwari bwatangajwe n'uwitwa Ndagijimana Frodoari uyu nguyu yahoze ari umunyamabanga nshinga w'ikorwa w'umurenge wa Mbogo ni mu karere ka Rulindo ari gutabaza ku rugo rwe rwagoswe n'abana atazi uyu mugabo yifashishije ibitangazamakuru ndetse n'abakoresha imbuga nkoranyambaga agaragaza ko yatewe n'abana atazi ndetse avuga ko bagiye no kumufungira I Kigali amakuru onetem tv twamenye nuko uno mugabo yaragiye gufatwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu ngabazwe ku byaha yarakurikiranweho akaba yarafatanwe n'uwitwa Moranyimana Eugene wari ikito cye bakaba bakurikiranwe ibyaha byo gutanga inonge kugira ngo uwakorewe icyaha yivuguruze mu mvugo yatanze mu butabera kosha abitabajwe mu nzego z'ubutabera no gucura umugambi wo gukora icyaha hano nk'uko amakuru angero muri kano kanya ngiye kubagezaho n'amakuru nyinshi ikinyamakuru gya kadomo komo aho kivuga ko cyagiranye ikiganiro cyihariye n'umuvugizi wa Rib Dr Murangira Thierry ku bijyanye n'ibyavugwaga na Ndagijimana Frodoari mbere y'uko afatwa imyitwarire ya Muranze ndetse n'uburyo ugiye gufatwa na Rib cyangwa se wahamagajwe aba akwiye kwitwara muri kino kiganiro rero igihe cyagiranye n'umuvugizi wa Rib nibyo tugiye kugarukaho mwumve mu byukuri ese koko niye myitwarire yakabaye iranga umuntu ugiye gufatwa cyangwa se wahamagajwe na Rib muze ibitekerezo byanyu munacya muri comment mukandire like mukoresha ari nako nawe utarakura subscribe ngo ubwira ngo ikore nakundi bayikora bakanakura no magambo yanditsemo subscribe ari imbere izina on time tv hahitaza akamenyetso k'indojyana kukaga kandaho ubwo n'uburyo nagushyiriho kugira ngo wibere mu rugo mu kazi no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye nge mwohereza message muri telefone yawe muri mudasobwa yawe kubwira ko tukuzaniye amakuru menshi meza abagezweho dore ko umunsi kundi saa kwindi nge mbageze nk'uru nyamukuru mu nkuru ziba ziri kuvugwa yaba muri politike mu buzima mu mikino mu muco umwe wa kamana ndetse no mu tuntu n'utundi byabivugwa no mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika ndetse no hirya no hino ku isi kugira ngo rero mu bambere bake ubutumwa bugufi ukanda subscribe ukaye tukanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera mu kiganiro rero iki kinyamakuru gya kadomo com cyagiranye n'umuvugizi wari bukiri kubabaza kiri kumubaza ku bigendanye n'imyitwarire ikwiye kuranga uwahamagajwe na Ribu ikibazo cya mbere bamubaje baramubajije bati igihe twamenye ko Ndagijimana ataye muri yombi ku itariki ya 12 ugushyingo 2024 nyamara yabanje gutangaza ko urugo rwe rwagoswe n'abana atazi bagiye kumushimuta baramubaza bati Dr Murangira Thierry umuvugizi wa Ribu byagenze bite haba haragiye abantu batambaye muzangano za Ribu maze nawe araterura basubiza arababwira ati ubwinzego z'ubugenzacyaha zajyaga gufata uwo mugabo Ndagijimana Frodoari ngabazwe kubyo akurikiranweho yabonye abakozi ba Ribu banambaye umwambaro ubaranga yikingirana mu nzu bamweretse ibyangombwa byabo baramwibwira ariko yanga gukingura ahubwo avuze induru atangira guhamagara abantu batandukanye harimo n'abanyamakuru no kwandika ku mbuga nkoranyambaga kagiye gushimutwa kandi nyamara yarabibonaga ko ari abakozi ba Ribu cyane ko harimo n'abasanzwazi babanje kuvugana bamubwira ko ibyiza ari uko yakingura bakagenda ku neza gusa yagumye mu kwinangira abagenza cyabaguma kumwinginga afungura nyuma y'amasaha arenga abiri ikinyamakuru igihe kibanza kiramubwira ati bwana Dr Murangira Thierry umuvugizi wa Ribu kuvuga ko agiye gushimutwa cyaba byaraturutse kuki Hazara babwira ati mwa banyamakuru mwe bigihe rero namwe hari abantu mu mico yabo bagira ikintu cyo guteza ubwega no gushaka kugaragariza rubanda ko barengana ushobora kuvuga gute ko inzego zaje habona zambaye imyambaro y'akazi ko zaje kugushimuta gusa nabwo imico nk'iyi igomba kugira uwiranga ariko nabwo uhita ubona nabwo uhita ubona imyitwarire y'umuntu Ikindi iriya myitwarire ntabwo ikwiriye kuranga umuntu usanzwe ari umuyobozi cyangwa se undi wese uri gukurikiranwa kuko hari amahirwe bimubuza ikindi kandi ni uko ubugenzacyaha budashimuta umuntu abakozi ba Ribu bagiyiwe bari bambaye imyenda yabugenewe ndetse harimo n'abazi ariko wenda yigira inama yo kwifungirana no guhamagaza itangazamakuru itangazamakuru ni ryiza n'abafatanyabikorwa beza mu bugenzacyaha ariko haba byo cyangwa se imbuga nkoranyambaga ntabwo zabuze urwego gukora akazi kacu mu gihe tuzi ko biri mu nshingano kandi ibyo turi gukora biteganywa n'amategeko icyo navuga ni uko Ribu idashimuta umuntu
ahubwo iramufata akamenyeshwa impamvu afashwe akamenyeshwa uburenganzira bwe bwo kuba yabimenyesha umuryango akabwirwa ko yemerewe gushaka umwunganizi mu mategeko n'ibindi na na rimwe ribishimuta umuntu kuko dufite ububasha duhabwa n'itegeko bwo guhamagaza ukekwa cyangwa se kujya kumufata hano ndakwibutsa ko umugenzacyaha afite inshingano ahabwa n'itegeko zo gushakisha abakoze ibyaha abafatanyije nabo n'ibyitso byabo kugira ngo bakurikiranwe n'ubushinjacyaha umunyamakuru atahondanyuzwe arongera mu ati se mubona biterwa n'iki ko umuntu ashobora kugira imyitwarire nk'iyo ese ntiyagira ingaruka ku byo akurikiranweho ahabwira ati ntabwo umuntu yemera yamenya impamvu n'imyitwarire nk'iyo gusa ahari hari ababikoreshwa no kutamenya gusa kandi mu buzima abantu bagira imico itandukanye hari abacisha bugufi n'abakunda guhangana ndetse n'abigira kabushungwe kuri ndagije imana we yari asanzwe ari umuyobozi abizi neza ko RIB ishobora guhamagaza umuntu kubwo impamvu z'iperereza ikamubaza ku byo akurikiranweho agataha bijya bikunda kubaho ugasanga umuntu arahamagazwa na RIB akanga kwitaba cyangwa se abakozi ba RIB bajya kumufata agahunga cyangwa se akagerageza kwihisha mu bundi buryo impamvu navuga ko biterwa no kutamenya nanone uko bituma hakoreshwa imbaraga kuko n'ubundi nk'uwifungiranye mu nzu abazi neza ko atazagubamo igihe cyose umugenza cyaramutegereza kugeza yisohotsemo igihe cyose hari ibyaha akurikiranweho inama tugira abantu iteka iyo urwego rw'ubugenzacyaha baguhamagaye kubwo impamvu z'iperereza uritaba si ngombwa ngo habeho kukuzana ku ngufu iyi myitwarire rero ishobora kugira ingaruka ku cyemezo uri bufatirwe kirimo no kugabanyirizwa amahirwe yo kuba wakurikiranwa udafunzwe kuko inzego z'ubutabera zishobora gushidikanya ku kuba zajya zikubona igihe zigukeneye buriya gukurikiranwa uri hanze nuko inzego z'ubutabera ziba ziziye ko niziguhamagaza zizakubona urumva ko wagerageje kwihisha kwanga kwitaba n'ibindi bishobora kumubuza ayo mahirwe nkaho batarekera kumubaza rero barongera baramubaza bati ubwo ni abanyamakuru b'igihe kuko ndi kubagezaho inkuru y'igihe akadomo com ni mu kiganiro bagiranye na Murangira Thierry uyu ni umuvugizi wa RIB ni dogiteri barongera baramubaza bati umuntu akwiye kwitwara atase mu gihe ahamagajwe cyangwa se agiye gufatwa iki ni nacyo kibazo natangiye mbabaza abanywanyi bakunzi ba Onetime TV muri hirya no hino yarabasubije agira ati umuntu uhamagawe n'umugenzacyaha ku mpamvu z'iperereza ategetswe kumwitaba iyo atamwitabye ashobora kuzanwa ku gahato icya mbere abantu bakwiye gukora ni ukumva ku rwego rw'ubugenzacyaha iyo ruguhamagaye ngo urwitabe utegetswe kurwitaba nta yandi mananiza kandi ntabwo bivuze ko uhamagajwe wese ahita afungwa niba umugenzacyaha aje kugufata yakweretse ikarita y'akazi akakujyana kuri sitasiyo ya RIB ntabwo aba agushimuse umugenzacyaha afite ububasha bwo gufata ukekwaho icyaha ahabwa n'amategeko kandi biri mu nshingano ze z'akazi buriya gushaka kurwanya inzego kwifungirana mu nzu kugerageza gutoroka bituma hakoreshwa imbaraga kandi ubwo burenganzira RIB irabufite wakomeje ku myitwarire ya Fred Duarte buriya biriya yakoze byo guca igikuba kubesha no guhuruza itangazamakuru ntibikwiye kandi ndahamya neza ko yari azi neza ko abo yabwiye bose nta n'umwe wabuze ubugenzacyaha gukora ibiri mu nshingano zarwo imyitwarire nk'iyo ntabwo aba ari myiza kuko uba wishyira mu kaga wishyira ku karubanda kandi bitari ngombwa icya kabiri iperereza rikorwa mu ibanga si ngombwa ngo isi yose imenye ngo runaka ari kubazwa ibi n'ibi we buriya ashobora kuba yarakekaga ko abo yahamagaye bashobora gushyira igitutu ku rwego nirukora inshingano zarwo abaye ariko yabitekerezaga ubu ndahamya ko atari ko akibitekereza iyo umuntu ahamagajwe agahita aza yiyongerera amahirwe yo kuba yakurikiranwa adafunzwe ariko ku muntu witwaye nk'uko ndagije imana yitwaye aba yibujije amahirwe yo gukurikiranwa ari hanze ingingo ya 66 y'itegeko ryerekeye imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha isobanura ko ari ihame kukekwaho icyaha akurikiranwa adafunzwe iyi ngingo nanone ariko iteganya irengayobora ko ashobora no gukurikiranwa afunze iyo hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha amategeko ahanisha nibura igihano cy'igifungo cy'imyaka ibiri irongera ikavuga ko icyakora
niyo igihano giteganyijwe kitageze ku myaka 2 ariko kitari munsi y'amezi 6 umugenzacyaha cyangwa se umushinjacyaha ashobora kuba afunze ukekwa icyaha iyo atinya ko yatoroka ubutabera umwirondoro utazwi cyangwa se ushidikanywaho kuba amufunze mu gihe agitegereje icyemezo cy'umucamanza aribwo buryo bwonyine bwo gutuma ukurikiranyweho adasibanganya ibimenyetso cyangwa se ngo yotse igitutu abatangabuhamya n'abakorewe icyaha cyangwa se habaho ubwumvikane hagati y'abakurikiranwe n'ibyitso byabo cyangwa se iryo fungwa aribwo uburyo bwonyine bwo kurinda ukurikiranwe bwo gutuma inzego z'ubutabera zimubonera igihe zimukeneye bwo gutuma icyaha gihagarara cyangwa se kitongera gusubirwamo. Ibi rero ubugenzacyaha bubyitaho cyane mu rwego rwo kugira ngo ubutabera buboneke. Icyo nababwira nuzibuza amahirwe, dore ko hari bamwe mu bibuza amahirwe yo kuba bakurikiranwa badafunzwe bitewe n'imyitwarire yabaranze mu bugenzacyaha. Nibaguhamagara uzitabe kandi witabire ku gihe. Ndabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza muri hirya no hino, mukande like, mukoreshe ya, nimwibagirwe no gukora subscribe.